murakoze Jean Paul. Mbere ko nsubiza icyo kibazo cyawe reka nanjye nunge mu rya Jovin Bayingana mbanze nshimire cyane abitabiriye uyu muhango twakoze ku nshuro ya gatandatu twibuka muvandimwe Asina Paul Rwigara. Ndabashima cyane cyane. Hari abantu twagiye tubana kuva byatangira kuva ku mwaka wa mbere kugeza kuri uyu mwaka wa gatandatu. Hari n'abandi bashya rero ndabibashimiye mbikuye ku mutima. Ubwo namwe bavandimwe turi kumwe reka namwe mbashimire mbikuye ku mutima ko dukomeza kubana muri uku kwibuka uyu muvandimwe. Reka nanjye rero by'umwihariko nshimire n'umuryango we, nshimire umufasha we Adeline Rwigara, nshimire abana be cyane mbikuye ku mutima. Ndabashimira ko batigeze bacika intege, ndabashimira ko bataheranwe n'agahinda, ndabashimira ko bataheranwe no kwiheba, ndabashimira ko bataheranwe n'ubwoba FPR yateye mu banyarwanda. Ndabashimira ko Imana niyo navuga niyo yabafashije barabutsinda. Ndashimira rero n'umuryango mugari wa Rwigara Asina Paul bari bari mu kwibuka. Mwarabyumvise za témoignages zatanze zivuye mu muryango n'abandi bo ku ruhande. Ibyo byose ni imigisha. Ndabashimiye cyane. Jean Paul watangiye uvuga uti jewe, ubwo ni wowe wivugaga uti ntabwo nigeze mbica ku ruhande, uti kuva Asina Paul yapfa ntabwo nigeze mbica ku ruhande ko ari leta y'u Rwanda yamwishe. Ndagira ngo mbwira abatwumva ko n'umuryango we utigeze ubica ku ruhande. Umudamu we Jove yavuze ati akunda nuko bamwita bati umugore we yarivugiye ati bamubagiye bamwiciye mu ntoki zanjye n'umwana wanjye. Rero FPR yica abantu, kari agatsiko k'abicanyi kica abantu karangiza kakagutegeka ukurira, kakagutegeka uko ushyingura, kakagutegeka niba werekana umurambo cyangwa utawerekana bitewe n'uko batorukiye uwo muntu, bitewe n'ibikomere bamuteye kugira ngo bahishe bwa bugome bwabo, bwa bwicanyi bwabo. Rero ndagira ngo mbabwire ko kumva babagiye biciye Rwigara Asina Paul mu ntoki z'umugore we n'umwana we, ntabwo twigeze tubica ku ruhande kuko ntabwo twari kujya kubeshya abanyarwanda. Twaje tuvuga uko ibintu byagenze. Ibi bintu bateje mu banyarwanda byo kubeshya, ikibaye cyose ngo nibabeshye, ibi bintu twarabyanze. Ntabashimira n'umuryango we by'umwihariko mbivanye ku mutima. Umuryango we mvuga ubwo n'umugore we n'abana be ko batigeze babica ku ruhande kandi bari no mu gihugu. Ibyo reka mbibashimire cyane. Uyu ni umuco mubi iyi FPR imaze gutera mu banyarwanda wo kubeshya, bakica abantu barangiza ngo nimuvuge yuko ngo bimanitse, kandi umuryango we wamaze kubona yuko aribo bamwishe. Ariko abantu ba nyir'umuntu kubera ubwoba bateye mu banyarwanda bakagenda bakavuga bati yego umuntu wacu rwose yimanitse, babizi neza ko aribo bamwishe bakamumanika. Reka njye ku kibazo cyawe wambajije. Ibyo nabonye muri uyu mwaka wa gatandatu tumwibuka ni byinshi. Icya mbere reka mvuge nti uko iminsi igenda abantu bagenda babyitabira cyane. Twari dufite abantu benshi cyane kandi bari mu bihugu byose ku isi bitandukanye. Icyo rero nabonye ari ikintu dukwiriye kwishimira. Abanyarwanda barabyitabiriye benshi cyane. Icya kabiri nabonye ko abanyarwanda benshi cyane bamaze kubona no gusobanukirwa ubwicanyi bwa FPR. Urabona ko abanyarwanda bari mu ngeri zose bamaze gusobanukirwa cyangwa se kumenya, kuko FPR yatangiye
kwica abantu ntabwo yigeze ihagarara yinjiye mu gihugu yafashe ubutegetsi yica abantu bakomeza kuba confused bakomeza kujya bibaza batese biriya batubwira nibyo ese koko Rwigara ko bavuye kuvuga ngo ni accident yazize no rugero ntanze buriya koko nibyo bamwe bakabyemera ariko kugeza muri uyu mwanya namaze kubona ko abanyarwanda benshi bamaze gusobanukirwa aya matekinika ya FPR ukuntu yica abantu yarangiza gatekinika ibyo narabiromaritse muri uku kwibuka Rwigara ku mwaka wa 6 ikinyoma cyayo kiragenda kigaragara ndetse kugera no ku rubyiruko ndabamenyesha ko muri uku kwibuka ku nshuro ya 6 twari dufite urubyiruko rwinshi cyane ndetse benshi baranavuze abo twari kumwe mwarabibonye urubyiruko reka ndushimire ko rwahagurutse kandi muri uko kumenya ukuri icyo nkundira ni icyiza cy'urubyiruko nuko iyo bamaze kumenya ukuri iyo bamaze kumenya ibintu barahaguruka bakarwanya ku karengane ndabashimira cyane ikindi kintu naromaritse nuko bwa bwoba FPR yamaze gutera mu banyarwanda burimo buragenda bushira mu banyarwanda icyo ni ikintu njyewe nashimiye Imana cyane izo ni intwaro FPR yakomeje gukoresha mu banyarwanda ibicisha kubatera ubwoba ikindi nakongeraho nuko nuko intimidation nuko iterabwoba FPR yateye mu banyarwanda naryo riragenda rishira murabizi yuko ubwoba iterabwoba byanda kwica n'uvuga iburapfa ibyo byose ni nka kuriya bamoriki Jove yabivuze yagiye akabwira Idamange ati bazakwica bizavuga icyumweru kimwe uhite wibagirana iryo terabwoba rya FPR bagenda batera mu banyarwanda bayizewe narajya kuri ndagira ngo mbwire uyu bamporiki n'abandi nkawe kw'ibyo bagenda batera ubwoba abanyarwanda ngo bazicwa kandi bavuga icyumweru kimwe abanyarwanda twarabyanze tuzakomeza twibuka abantu bacu tuzakomeza twibuke Rwigara bizabaduhira mu matwi mwaricanye mwe kuzageza igihe twebwe tuzapfira kandi twarabyaye n'abana bacu bazakomeza bamwibuke ndagira ngo mpamagarire n'abandi banyarwanda bose bamaze kwicirwa na FPR guhaguruka nimwibuka abantu banyu iyi FPR ikomeze biyiduhire mu matwi ababicanyi tubakome mu nkokora nimuhaguruke mwibuka abantu banyu ntawe ugomba kubabwira uko mwibuka nuko mutibuka ntawe ugomba kubabwira uko murira nuko mutarira ntawe ugomba kubabwira ngo nimwerekane umurambo w'umuntu wanyu cyangwa mwe kumwerekana oya ibyo ni mu byange banyarwandakazi ni mu byange ibyo bintu rero iterabwoba bateye mu banyarwanda icyo nacyo narakiromaritse ko bimaze kugabanuka ndetse cyane mu banyarwanda mereye no ku matemoignage yagiye atangwa abantu bari mu Rwanda baravuze utaravuze yohereje ubutumwa atihisha ngo yitingiranye ngo avuge ngo nyaboneka ngo muhindure ijwi oya erega abanyarwanda barabasunitse babagejeje ku rukuta bageze hahandi batakibona aho binyagamburira ndagira ngo rero mbankuraje gukomeza gushirika ubwoba FPR yisha abanyarwanda igihe kirekire n'ubikirica ni mu byange banyarwandakazi ni muhaguruke mwibuka abantu banyu ni muhaguruke muvugira abantu banyu nabandekeye aho Jean Paul murakoze cyane Jean Paul kongera kumpa ijambo kandi nshimire Jove na Tabita ku bitekerezo no kuri byo navuga nka resume nziza bakoze y'ubuzima bwa Rwigara n'ukuntu igikorwa cyo kumwibuka cyagenze ku bwanjye rero experience nakuyemo kuko nubwo kabiri narinjemo n'ubwa mbere nta experience nakuyemo
icya mbere nge Rwigara sinamumenye akiriho, nta nubwo famiye nayimenye akiriho, ariko twaje kumenyana nyuma, kandi muri izi memori ebyiri nagiyemo nza kumenya neza Rwigara uwo ari we. Ibi rero bikaba ari n'ikintu gikomeye cyane, kuko biri mu bintu bituma abantu bagomba kujya bibuka ababo, kugira ngo ibikorwa byiza banakoze bimenyekane n'abantu babimenye, binababera urugero. Ni experience nakuyemo nziza, ariko yatumye nanatekereza ku magambo menshi dukunze gukoresha mu bintu by'impinduka twifuza. Hari ukuntu tuvuga ngo turifuza abantu bakunda igihugu, turifuza igihugu cyiza, turifuza impinduka, turifuza turifuza abantu barangwa n'ubumuntu, turifuza abantu batirengagiza abandi, turifuza igihugu kitarimo ntibindeba, turifuza igihugu kitarimo abantu bavuga ngo barahekenya abandi, hanyuma n'inzego zishinzwe umutekano cyangwa se ituze ry'abaturage zigaceceka zikabirebera, ahubwo zikaba zatuma amashyi zigishe. Ibi rero mbivuze kubera ko Rwigara, nkurikije ibyo nagiye mwumvaho, ni umuntu wagize amahirwe, agira ubukungu, agira ubutunzi, ariko ntiyigeze abwikubira ngo abugumane wenyine nk'uko Jove yabivuze kare. Yagiye afasha abantu bagiye bamugana, kugera n'aho nanavuga nti hari nkurikije ubuhamya numvise, hari n'ibyo yakoze biba ari no mu nshingano za leta, ariko we ku giti cye akabikora kubera ko atifuzaga kuba ntibindeba, imbere y'akarengane abantu bahuraga nako, n'imbere y'ubukene wenda abantu bavuga, cyangwa se ibibazo abantu bahuraga nabyo. Nibutse ko mu buhamya twumvise harimo ko Rwigara abo yafashije yitanza akikokora kugira ngo banagere ku butegetsi maze ibintu bihinduke. Kandi iyo tuvuze ngo ibintu bihinduke, harimo kuzanira demokarasi abaturage bose, abanyarwanda bose, guca ubuhunzi, gushyiraho ubutegetsi bushingiye kuri demokarasi, kubahiriza uburenganzira bwa kiremwamuntu, biri muri ya mahame 9 ya FPR. Yarabyitangiye agira ngo wenda ayo mahame azaze abe yaranga ubuzima bw'abanyarwanda nyuma y'ubutegetsi bundi bubi twari dufite, ariko ibyo byose bamwituye kumukuramo ubuzima. Ariko ahangaha naho ndashimangira patriotisme yagize aho ngaho no mu gufasha abandi bantu bagiye bamugana, ariko kongera nkavuga nti hari na memoire. Ahangaha hariho mpa ubutumwa FPR, cyangwa se reka tunabivuge ntago tugitinya kubivuga, cyangwa se nubwo twagira ipfunwe ryo kubivuga, agatsiko kayoboye FPR. Ngire icyo mbabwira, kuva mwakwica abantu hari ikintu mutigeze mubasha kwica, ni umurage basigira abandi. Kandi uko mwishe umuntu umwe, hari abandi benshi cyane bavuka cyangwa se banakanguka bagakanguka muri iyo shusho ry'uwo muntu mwinshi. Rwigara ubuhamya twumvise burimo intangarugero mu kuba umupatriote nyawe ukunda igihugu cye. Mu by'ukuri nk'abantu twifuza n'impinduka, dufite ba Rwigara benshi, cyangwa ba Adeline benshi, cyangwa ba Kizito benshi, n'abandi benshi bagiye bicwa bazira akarengane, kandi baragiraga neza igihugu, bakagira neza abaturanyi babo, imiryango yabo. Abo bantu tubageze mu butegetsi nta kibazo mu Rwanda twaba dufite. Impamvu dufite ikibazo ni uko dufite abantu basuzugura ubuzima bw'abantu, dufite abantu bumva yuko bagomba kwikubira ibintu byose, abandi bagasigara aho ngaho mu kangaratete. Ibi rero ni ibintu bigira intangiriro bikagira n'iherezo. Amakosa ya mbere abamo kubabikora, ubwo ndimo kubwira ako gatsiko kayoboye FPR, amakosa ya mbere ni uko baba bazi ko ibyo bintu ari ibintu bishobora kubabeshaho mu buryo burambye, ariko ni ukwibeshya. Kuko ngira ngo n'ubu ngubu aho bari, niyo batekereje ibyo bakoze n'umusaruro wavuyemo, nibwira yuko umurage wa mbere bo babona baba barasize ujyanye n'ubwoba bw'ejo hazaza bafite, kubera amahano bakoreye abanyarwanda bose utavanguye. Ibi rero ni ibintu bibabaje, kandi tutari kumenya iyo hadakorwa ayo mahano, tutari kumenya iyo Rwigara
yanga kuba ntibindeba, iyo Rwigara yanga gukoma amashyi, iyo Rwigara avuga ati abantu bararenganya ariko reka nicecekere nkiza agatwe kanjye, kuba yarahisemo kubatabara muri moralité, agahitamo gukomeza kugenda kuri principe ze z'ubumuntu, abandi bimakaza principe zitajyanye n'ubumuntu. Ibyo ngibyo nibyo byatumye bavuga bati uyu nguyu ni umwanzi wacu, kandi koko Rwigara yari umwanzi w'ikibi, kandi ubwo niba baravuze ngo ni umwanzi wabo bigatuma banamwica bamukoramo ubuzima, nuko ari abantu babi. Nkaba kandi nshaka no kugira ngo ngire icyo mbwira abantu bakorera FPR. Ntabwo ndi bubavuge mu mazina bose, cyangwa se ntabwo ndi nabitindeho cyane, ariko ndagira ngo mvuge yuko hari igihe kizagera, kandi icyo gihe kiranegereje. Ndibwira ko ntawe uzaza ngo adusobanurire ko yatsikamiwe, kuko mu by'ukuri natwe turatsikamiwe, kandi hari na benshi bari mu Rwanda ubu ngubu batsikamiwe, ariko bemeye bagashyira ubuzima bwabo mu kaga kugira ngo bavuge amahano abakorerwa cyangwa se akorerwa abandi, banze kuba bandi bindeba. Barari benshi nshaka kuvuga amazina yabo. Utabikora yarangiza agakina n'abandi ku mubyimba, bakabwira ko zabahekenya. Icyo kintu cyarandangije. Abandi bakishimira ko abatabariza abaturage bafungwa, abo bose ni abagambanyi, kandi igihe nikigera umugambanyi agomba kuzisobanura kuri ako kagambane ke. Ariko nk'uko nabivuze, ntawe uzadusobanurira yuko ngo yagambaniye abandi kuko yaratsikamiwe. Siniriwe mvuga n'abandi bafite ubudasa cyangwa se bafite n'ubukana muri ubwo buhemu n'akagambane nkuriya. Sinkunda gutukana, ariko hari igihe biba ngombwa ko ibintu tuvuga nk'uko biri. Harimo n'abantu b'injiji ubona batazi no gutandukanya amadarapo aranga ibihugu cyangwa se aranga imiryango runaka, babona ibintu byose mu ngengabitekerezo ya FPR yo gukomeza gutandukanya abantu. Hari n'icyo nabwira abantu babarizwa muri za diaspora zo hirya no hino. Abenshi muri bo usanga baprofita ubwisanzure bw'aho batuye, kuko atari ibyo bose bataha mu Rwanda bakarugo bajya guprofita ubwo bwisanzure, ariko ugasanga barakina ku mubyimba abanyarwanda bavuga ko mu Rwanda ubuzima bumeze neza, maze abavuze ko hari ibitagenda bakabita ngo ibigarasha, ndetse bakajya cyangwa se bakifatanya n'ubutegetsi mu migambi yo kubagambanira cyangwa se kubabuza amahoro cyangwa se no kubahemukira. Abo nabo barazwi, kandi iyo myitwarire nayo ni imyitwarire izacika burundu mu gihugu cyacu. Nkaba nshaka kurangiza mvuga nti Rwigara ngewe yanyeretse ko mu mateka ye, kandi reka muvuge ko akiri na muzima, ko umurage we ni muzima, kandi uzakomeza no kuba umuzima, ube na munini cyane, kuko uzagenda ukwira mu banyarwanda benshi. Ariko icyo mbwira FPR ariho nshaka kurangiza Jean Paul, nuko abanzi b'igihugu ari abareba amahano akiberamo kandi bagaceceka. Abanzi b'igihugu nabo bose bahakirizwa, kuko nibo batiza n'umurindi ubutegetsi bubi rufite, nibo bakoma amashyi mu buhemu bukorerwa abanyarwanda. Abanzi b'u Rwanda ni abaruhekura, abantu bashoboye kubaka igihugu mu nzira nziza, abantu bashobora kubanisha abandi mu mahoro, abatanga ubutumwa bwiza burimo kubaha ubuzima, aribyo wenda twakwita ubumuntu, nka Rwigara na Kizito n'abandi. Abanzi b'u Rwanda ni izo njiji zose batuma ngo zijye kwica, gutanga amarozi no guhemuka zikabyemera. Abanzi b'u Rwanda ni ababwira bagenzi babo ko bazabahekenya, nabo n'abashinzwe gukumira imvugo z'inzangano nk'izo ngizo bakabirebera nka RIB, nabo ubwabo ntabwo twaba tubeshye tuvuze ko ari abanzi b'u Rwanda. U Rwanda rero twifuza ruzabamo, kandi ruzabaho, nicyo nshaka kuvuga, kandi ruzadutwara igihe. Nibyo rudutwaye n'igihe kugira ngo tubyubake,
ariko ruzanadutwara n'imbaraga nyinshi, ruzadutwara abantu nk'uko byaratangiye. Niyo mpamvu twibuka bamwe, ariko kuva ari urugamba ruri noble. Ijambo noble mu kinyarwanda ntabwo nzi icyo rivuga. Ahantu hose iyo ushakishije ijambo noble twabyita urugamba rw'agaciro kandi rukenewe. Tuzahorana ishema ryo kururwana, kandi mu kururwana harimo no kwibuka izi nzirakarengane zose FPR igenda yambura ubuzima kubera amabi yayo. U Rwanda twifuza ntiruzarangwa na rimwe n'abo bantu navuze hejuru bafite imyitwarire irangwa n'ubuhemu. Ruzaba rurimo ba Kizito benshi, ba Rwigara benshi, ba Adeline benshi, ba Idamange benshi, ba Niyomugabo benshi, n'izindi nyangamugayo ntakwirirwa ndondora muri iki kiganiro. Urakoze Jean Paul. Kuvuga ko FPR yakigira ku buzima bwa Sinapoli na nuko yibukwa, ntabwo mbyemera, kuko burya iyo tuvuga ngo ni FPR ntabwo ari abantu bose baba bari muri FPR, tuba tuvuga leadership. Kuko burya ni ibintu byaje kuvumburwa yuko burya hari umuntu ushobora kujyana mu mashuri ukamugisha leadership ariko akazafata amenye kuyobora, kubera ko brain ye hari ibintu byinshi burya biba biri mu muntu. Ari umuntu wenda ubundi kuyobora neza no kuyobora n'abantu ukunda, uko utayoboye abantu ukunda urabayobya. Ni nacyo kigaragara muri iriya leadership. Iyo uyobora abantu urabakunda, ushaka kubageza ku ntego. Ntabwo wayobora abantu ngo ubice. Nuragiye inka ze, iyo ziyoboye abashaka yuko inka itagwa mu mukokwe, ibyo ni ibintu byumvikana. Ariko mubona ko iriya leadership ya FPR, bariya abantu bari hejuru nta buyobozi bashobora gukora. Binavuga ko badashobora kumva bageraho bavuga bati nimureke dushyire imbere abantu bitanga bakitangira igihugu. Kuko Sinapoli ntabwo yitangiraga abantu gusa, yitangiraga n'igihugu mu buryo rusange, kuko yashakaga kukizamura. Hari abantu yakoze mu ntoki, hari abantu yafashije, ariko burya niyo ukora ibikorwa by'ubucuruzi bukazamuka bugatanga imisoro muri leta, burya biriya biza no kugera ku utagezaho amaboko cyangwa kutakugeraho. Nicyo gituma umuntu yabyita ko yitangiye abo azi n'abatazi, ariko cyane yitangira n'igihugu. Biriya rero ntabwo ari ibintu wavuga ngo bariya babikozwa bakabyigana gusa. Aho icyo kibazo ubaza gifite ishingiro, ni ukuvuga ngo ni ikibazo umuntu yakoraho deba, yajyaho impaka. Kuko nanone habonetse abantu benshi bameze nka Sinapoli, bakagira n'uwo mugisha, bakagira umuryango ubitangira wemera kubagwa inyuma. Ibyo bintu bikaba abantu bose bagiye bicira kuriya, bagahaguruka n'abandi bazica bagahaguruka bagasakuza, byagira ikintu bibabwira bakavuga bati, kuko buriya ntimukagire ngo hari umuntu ukunda induru. Kikwereka ko nta muntu ukunda induru iyo ubonye abanyamakuru uburyo bafungwa bagafungirwa ubusa. Nta kindi biba bivuga, nuko baba banga abantu bavuga, baba banga abantu babavuga nabi, baba banga abantu mbese biriya bavuga babacarenginga nka kuriya uriya watubwiye Dr. Kayumba. Buriya ikibazo ni uko babona ko ari umunyabwenge. Iyo uremye ishyaka ugeraho ukoresha za mitingi, mbese ugakoresha noneho ukiyamamaza n'abantu muri kumwe bakiyamamaza, ntabwo kariya agatsiko kabikunda. Ahanini iyo umuntu yamenyereye gukoresha igitugu, kwica, akabuza abantu kuvuga, we ntabwo adevelopa, ntabwo ashobora kumenya uburyo ahangana n'amagambo, uburyo ahangana n'ibikorwa by'abandi. Nicyo kibazo bafite. Uzabona abantu ba FPR ko batemera impaka, ntabwo ari ukuvuga gusa ngo nuko bazi ko badashobora
guhangana n'impaka ngo utange arigima nabo bashobore kwaginga. Ntabwo ibyo bishoboye, nta debate. Igihe uzumva ko muri FPR bemeye yuko igihe hari kwiyamamaza bariya bitwa harya ba province bo ntibatorwa, barabanoma bariya ba meya n'abandi, ukumva ko bemeye ko habaho debate na perezida wa repubulika, uzamenye ko ntuzigire ikindi nushaka kuzahagarike na radiyo cyangwa uyigumisheho igihugu cy'u Rwanda. Igihugu cyacu Imana yakibonekeye, noneho yajyaga yirirwa ahandi igataha i Rwanda, ahubwo ubu ngubu noneho iba mu Rwanda irahirirwa ikaharara, ahubwo banza yaravuye mu bindi bihugu. Icyo gihe umugisha uzaba, ariko jye simbitekereza. Gusa imbaraga z'abanyarwanda harimo n'izimeze nk'iz'umuryango wa Sinapori na Sinapori ubwe, abantu nibige gukora neza, nibiga kugira neza bakitangira abandi, Imana izabaha uwo mugisha wo kwibukwa nka Sinapori, wo gukundwa nka Sinapori, abantu bakanga guceceka kugira ngo bace intege kariya gatsiko, noneho gatangire kuvuga katese aba bantu beza tugiye tubica bikamera nko kwa Sinapori. Ndakubwira ko kariya gatsiko gafata Asinapori kamufata nk'aho aruta ishyaka rya opposition, kandi nta atari ishyaka, nta nubwo yakundaga politiki. Ariko ibiri ubu kuko uzi ko bariya abantu badakunda ahantu abantu bateraniye, bariya bose Asinapori mu bintu twanavuze munuza nuko niwe wabanje kuba perezida wa Solidarité Kibuye. Solidarité Kibuye itangira nari mari kuko amatora aba nari mari. Mu by'ukuri abantu mu Rwanda ntabwo bari bamenyera ibintu bya biriya zita za coalition, ntabwo abantu bari babimenyera. Babona biriya ni ibintu byigwa community organizing, uburyo abantu borganiza community cyabaye arakiyobora. Ariko uzambaze abantu bari babirimo bose bagiye bagira ibibazo. Uyu munsi dutora hatowe Asinapori nka perezida, hatorwa aba vice perezida babiri, sinibuka premier vice perezida, ariko abo babiri ndabazi. Umwe ni Joseph Sebarenzi, undi yari witwa Anisette Kayigema. Abo bo haje gukurikirwaho aho Asinapori asezeye manda ze zirangiye, Kabera Sieri yaje gutorwa. Urebe abo bantu bose bagize ibibazo, nyuma haza kujyaho Dr Marara Christian, nawe murabireba ko yaje guhunga. Ni ukuvuga ngo nta nubwo twe twari tuzi ibyo ari byo, twari tuzi ko ari ugufasha imfubyi n'abapfakazi. Bukeye ukajya wumva abantu baravuga ngo biriya ni politike, ngo ni constituency, n'ayo magambo twari tutarayamenya ibyo bintu ngo bya constituency, ngo bariya ngo n'abashaka constituency abo bari bakomeye mu bantu b'iwacu. Kandi twarajyaga mu nama, jewe nagiye mu nama nyinshi, nta numvaga bavuga politike. Inama nagiyemo nyinshi zayoborwaga na Sinapori, byari ibyo kwiga uburyo twakora fundraising, tugakotiza amafaranga yaranabuze icyo gihe. Nkanjye ndibuka ko natanze 5,000 ubwa mbere, kandi byari byinshi kuko cyari kimwe cya kane cy'umushahara wanjye. Urumva iyo nawe umushahara wawe ufata amafaranga ubona utanze burya kimwe cya kane aba ari amafaranga menshi. Abantu bari bavuze amafaranga ngira ngo hari muri 97 cyangwa na gatandatu ahari. Ariko ibyo byose buriya butegetsi kariya gatsiko ntikigeze kabikunda, karabishanyaguza kubera yuko batigeze bifuza ineza y'abanyarwanda. Icyo cyabaye ikibazo. Umuntu rero w'umugira neza witangira abandi ntabwo bari kumukunda. Nuko tudafite igihe, ariko buriya Jean Paul we wakuriye mu cyo twitaga Zaire, uretse ko havuye wenda uri muto, njye nabaye muri Zaire igihe kirekire kandi mukuru. Buriya nk'ibukavu ikipe ya Mungano y'Abarega n'ikipe ya Bukavu byakinaga, noneho bakagwa mitwe akagira nk'umuntu wa Bukavu ubwo barabashi agakubita igitego cyari cyabuze
cya Victoire umuntu yarahagurukaga nk'uwitwa Nyamurinduka wari umukire cyane w'umuntu uza w'umushi agahita avuga ati uyu musore muhaye inzu akazamwubakira inzu ariko biriya ntabwo bibaho mu Rwanda ntabwo abantu nka barurugero bakinari n'abasina ntabwo bashobora guhaguruka ngo nk'umuntu witwa Gateta yatsinze igitego cyiza rwose agitsinda aba Nigeria icyo gitego narakibonye ndavuga ni uriya muntu iyo nza kuba i Rwanda nari kugira ikintu muha ugifite ariko ntabwo wabikora kuko baravuga bati uyu muntu ararwanira ubutegetsi kandi uko ni ukugira neza ni ukwankuraja ni ukuriwodinga donc igihugu cyacu gifite ikibazo gikomeye ku buryo uretse ibyo twakwita kujijisha nta nubwo gishobora kuzamuka ngo gitere imbere gifite abantu bameze kuriya kuko indangagaciro zose barazishe ntabwo bashaka umuntu w'umugira neza bagira ngo azabatwara ubutegetsi ntibashaka undi muntu ukira bagira ngo azabarwanya nguko uko igihugu cyacu kimeze ariko Imana irahari kandi natwe abanyarwanda turahari abanyarwanda benshi bakunda igihugu cyabo ngira ngo abantu bazakemura icyo kibazo maze abanyarwanda babeho bisanzuye kandi tugire abandi bagwa mu ntege z'umuntu nka Sinapoli kuko buriya ibikorwa yakoze n'abandi barabireba mwumvise n'igihe twari mwo tumwibuka hari abantu bakiri bato bavuga bati nitureke amagambo ahubwo dutangire ibikorwa byo kugira neza byo gutangira abandi urumva yuko Sinapoli ubwe yari akwiriye guhinduka ishuri kandi ngira ngo ni naryo ubundi ubwiza yagiraga n'ubwitange abandi natwe twari dukwiye mbese kumukurikiza ibyo biranirwa n'ibintu biri scientifique igihe fondasiyo izajyaho tuzajya dufata igihe tujye no kubyigisha kugira ngo mbese ibikorwa yakoze bikomeze bibe sustainable kandi bikomeze bibeho abanyarwanda bagire amahirwe nk'ayo bakagize akiriho murakoze nagira ngo dusozereza aho kuba mwaduhaye iki kiganiro kuba Mr Nice nk'uko wari ubivuze muri bariya bantu ba FPR ni ukureba hafi cyane FPR iragukoresha ikaguha ikakuzamura ikakugira icyo utari cyo nibo bariya batuma kujya kwica abandi ko baba bakugize bati wowe uri iki n'iki nuko nawe uti mfashwe neza FPR ndi mu gatsiko yewe sindi nk'abandi nk'abariya mbese nk'abariya banatanga ingero nk'abangaba abantu uko bakiriho baracyameze neza ariko bahigihe aba Bamporiki aba ba Tom Ndahiro mbese izi za vuvuzera za FPR bariya bo muri Ibuka bo muri CNLG aba bose bagira ibitangaza nuko nabo bakigira ba Mr Nice nyine icyo babategetse cyose bagakora bati ni mujye muri Amerika mujye kwica abanyarwanda bakaba baraje batanze twatumunyuza twatuzi Canada sinakubwira bakajagajaga reka za Burayi he Afurika yo barayimaze ariko amaherezo yabo bose FPR ihe n'urupfu na Bibiliya irabivuga ngo ibihembo by'ibyaha n'urupfu bigira ba Mr Nice bakabakoresha mu mabi ariko iyo barangije bigenda bite nabo barabica reka mbaye example y'uyu musore uretse ko we ntazi mu buryo bamukoreshejemo uherutse kwica kuza kuvuga ati ni jyewe wishe umuntu baherutse kwica witwa George Rubangura ngira ngo mwumvise umusore bakoresheje araza buriya yenda bari bamubwiye bati wowe uri uwacu genda uvuga ibi sinzi mu buryo bamukoresheje iyo ni example no yantanze araza aravuga ati ni jyewe wishe George Rubangura aratanga témoignage y'ukuntu yamwishe ngira ngo mwarabikurikiye batese wamwishute twahuriye mu muryango
nuko ndamuterura ndamusingira ese yari wenyine nuko ndamwica ese wari ufite intwaro ya ukumva ko ari ibintu nyine apapira bamupakiyemo abivuga ariko ngo bwarakeye nawe baramwica niyo ni example noya FPR ikugira Mr Nice ikakugira igitangaza ikaguha ayo mafaranga yarangiza ikakwica banyarwandakazi ni muve muri aya mabi FPR ikomeza kubakoresha muzabyishyura muzabibazwa niyo wowe waba warijanditse mu mabi ukagira gutyo ugahunga ukaza muri za Amerika ukaza za Canada ukajya hehe wenda ntihagire umuntu uzabikubaza ariko mubwiye amaraso arasama ibyo biganza byanyu murambura mukicisha abantu mukisiga aya maraso y'abanyarwanda bizatinda bishyire kera azabagaruka aho waba uriho njyewe rero inama nabagira Ashire yagikomeje witeke ntiyavuze ati abantu dukwiriye kurangwa n'ubumuntu nguru Rwanda twifuza muri iyi minsi iri imbere nyuma ya FPR turifuza u Rwanda rw'abanyarwanda barangwa n'ubumuntu nk'ubwo twumvise Rwigara yari afite muri za témoignages zatanzwe iyo ufite ubumuntu ugira ubuntu iyo ufite ubuntu uba ufite urukundo iyo ufite urukundo ntabwo ushaka kugirira undi muntu uwo ari we wese nabi ariko dufite igihugu kiyobowe na Satani n'abamarayika be abadayimoni abo rero nibo bagenda bakica abantu bakabamara abanyarwanda barabamaze barica uwo bashatse igihe bashakiye ariko bizabagaruka reka nsoze nsaba abanyarwanda ngo nibagire ubumuntu turifuza u Rwanda rw'abanyarwanda turifuza politike ishingiye ku bumuntu iyo politike ishingiye ku bumuntu ni nayo dukoresha ni nayo dufite ni nayo dushaka kwimakaza muri muvuma yacu y'urunana arc turifuza kwimakaza no kuzashyiraho no gukangurira abanyarwanda ko ubuyobozi twifuza mu bihe biri imbere nyuma ya FPR nyuma ya Kagame n'agatsiko ke n'ubuyobozi n'abayobozi bazaba bafite ubumuntu kuko aya maraso amaze kuvushwa abanyarwanda yamaze kuzamuka agera ku Mana muri Bibiliya hari histoire y'abavandimwe babiri bicanye Kayini na Abeli umuvandimwe yica undi maze kumwica amaraso yarazamutse yaragiye atakira mu ijuru Imana ihamagara uwo muvandimwe wari umaze kwica murumuna we aramubwira ati murumuna wawe ari he amaraso ye yantakiye amaraso y'abanyarwanda yageze mu ijuru arimo arataka Imana irimo irumva amaraso y'abanyarwanda ataka rero bantu mukomeza gukoreshwa n'ako gatsiko k'abicanyi mugakomeza kwijandika muri aya mabi mugakomeza kugambana Jean Paul wakomoje ku muntu witwa Dr Kayumba uri mugambanirwa bigaragarira amaso y'abanyarwanda bazana abantu ngo umukobwa ngo yaramufashe ibi bintu abanyarwanda turabirambiwe iri tekinika rya FPR dore ko itanakizi no gutekinika byarayirangiranye byarayishiranye isigaye yizengurukaho rero namwe mukoreshwa mugakomeza gukoreshwa mugakomeza kuba ba Mr Nice ibihembo by'ibyaha n'urupfu bazabica nibatanabica abanyarwanda tuzabibabaza rero ndagira ngo ndangize mbasaba kwambika ibi ni mureke banyarwandakazi gukomeza kuba bamemuke ndamuke
reka tugere ikirenge mu cy'abatubanjirije bishwe bazira ubusa nk'aba Rwigara batubwiye ibigwi byabo, uburyo bafashaga imfubyi, bafashaga abapfakazi, bafashaga abababaye, bahaga abantu bose batarobanuye akazi, ariko ibyo byose barabirimbura. Bariya abanzi b'igihugu aribo FPR, abanzi b'abanyarwanda, byose barabirimbura. Ubutegetsi buriho buritwara nk'ubwa Ahabu na Yezebeli, nuko Ahabu yamereye Naboti, niko na Perezida Kagame mu Rwanda n'umugore we bamereye abanyarwanda muri iki gihe. Kuko abanyarwanda murabizi barameneshwa, abanyarwanda baricwa, bakaburirwa irengero, bakorerwa iyicarubozo, barakandagirwa bagahonyorwa. Abanyarwanda ntibemerewe kuvuga, abanyarwanda ntibemerewe gucira, ntibemerewe guhumeka. Abanyarwanda uwemeye kuvuga n'usingiza umuperezida uriho, akamuramya, akamugira imana, uwo niwe wemerewe kuvuga. Mu banyarwanda nta wemerewe kuvuga ibitagenda, nta wemerewe kunenga, ahubwo yemerewe gushima gusa. Ibyo rero ni ibibazo bikomeye cyane, kandi natwe tubona ko ari ikibazo, nubwo byatangiye ari amateka y'ibiri, ariko biragaragara ko natwe ubuzima bw'icyo gihe aribwo turimo uyu munsi. Ngarutse rero ku cyo warumbajije, ubundi urupfu rwa Rwigara Imana imuhire urugo ridashira. Rwigara urabona ko uruhare runini mu byo yazize ubutunzi bwe, azira ko yari umucikacumu, azira ko ari n'umunyarwanda ukunda igihugu, ukunda abanyarwanda. Noneho ariko iyo uvuze gutyo ukunda igihugu, ukunda abanyarwanda, ni uko hazamo no kuba uri ikirangirire, uzwi n'abantu, uvugwa n'abantu, kuba popera mu gihugu. Hariya rero mu gihugu cyacu umuntu wemerewe kuvugwa, umuntu wemerewe kuba popireri ni umwe gusa, ni Kagame. Nta wundi muntu aba ashaka mu maso ye cyangwa mu zuba. Cyane cyane noneho nka Rwigara we wari ufite n'ubushobozi, yari afite amafaranga, kandi uwo mutungo nk'uko tubihabwa n'ubuhamya bw'umuryango, batubwira neza ko Rwigara yagize ikibazo akijyana na FPR ishaka kumutwara umutungo we kuva kera, abimarana imyaka n'imyaniko kugeza noneho aho bamwamburiye ubuzima. Warabaje uti FPR se icyo yashakaga kuba bajenaga yavuyeho, icyo cyo baryama bagasinzira? Ntabwo. N'ikindi gihe twajyaga tubivugaho, ntabwo bishoboka ko, uretse ko na Bibiliya bivuga ko nta mahoro y'abanyabyaha, nta nubwo rwose inzira ya FPR na Kagame bakoresha yo kwica abantu mu rwego rwo kubacecekesha, mu rwego rwo kubikiza, mu rwego kugira ngo bumve ko badashaka kubabona mu maso ngo babone amahoro. Ayo mahoro ntabwo bayabona. Ahubwo ikibazo gikomeye ni uko igihe bashakiye amahoro ko batayabonye, nta na rimwe bashobora kurekeraho kwica, kuko iriya ntabwo ari inzira itanga igisubizo cyangwa se igisubizo kirambye kuri FPR, ahubwo ni inzira yongera abanzi ba FPR. Ni ukuvuga ngo n'uwakundaga Kagame ku giti cye, n'uwakundaga FPR, n'uwayiyumvagamo, niyo yashakaga kubyemera akavuga ati reka rwose n'iryo shyaka ridari no mu gihugu, uko bagenda bica abantu niko barushaho kubazinukwa. Ni ukuvuga ngo Rwigara nawe yicwa, hari abanyarwanda benshi bari muri FPR bafungutse amaso, kubera yuko FPR amateka yayo abayazi bagenda bayamenya kubera ko bayibayemo no mu nzego zitandukanye, bituma wenda bamenya byinshi. Ariko hari abantu mu gihugu batazi FPR n'amateka yayo, bayibona gutya gusa kubera yuko iri aho nyine n'iryo shyaka riri ku butegetsi, abantu bagakurikira bakogeza bagakamera nk'abafana gusa. Ariko FPR abayizi ba nyirizina mu gihe yashingwaga,
mu gihe wenda n'ingabo zayo icyo gihe zateraga zitwaga RPA, abagize n'uruhare muri izo ngabo bo bagenda bamenya amanyanga menshi yimbitse n'ubugome bwimbitse bucukumbuye buri inyuma y'ibyo byose tubona bishashagirana, byambara neza, batubeshya, bakora ibyo bakora byose. Ariko Rwigara nawe yari ari mu bantu bashoboraga kumenya imikorere ya FPR n'ikigamijwe. Ntabwo ari we wenyine washobora kuba yakwikanga avuga ati umurongo wabo twashyigikiye wari umeze gutya, amahame ya FPR yari ameze gutya, none amahoro twashakaga ari hehe? Rwigara nawe ntabwo yari umwana, yarayibonaga. Ariko Rwigara we icyo yatandukanaga n'abanyapolitiki nuko atakoraga politiki, we yaracuruzaga. Guceceka ko rero nako byateraga ikibazo FPR. Nuvuga ngo n'abanyarwanda bajya bamenya nibi, bamenyere ko ngo twebwe tuvuga ngo tuba turi abanzi ba FPR, ariko n'abaceceka baba abanzi bayo, kuko nabo baricwa bakaburirwa irengero. FPR nta nshuti igira, cyangwa se Kagame na FPR nta nshuti bafite, biterwa n'inyungu n'ibyo bashaka. Naho kiriya gihugu cy'u Rwanda, abashaka kuvuga ngo FPR yoboye u Rwanda ngo bari mu mutego wo kumva ko ngo ari mu nyungu z'abanyarwanda, no, ni inyungu z'abantu ku giti cyabo biyemeje kurimbura, kubika no kunyaga ibyari biri mu gihugu cyose n'abanyagihugu bose, bakaba babatanga bakabatambaho n'ibyo bitambo, ariko mu rwego rwo kugira ngo bo babeho babone ibyo basahura. Ibyo rero nibyo dufite muri iki gihe. Ntabwo rero FPR yigeze igira amahoro kuva yishe Rwigara ndetse n'abamubanjirije na nyuma yaho, kandi uko twavuga babanje ba Karegeya, kuva yica Karegeya ntabwo Kagame yaragira amahoro. FPR ntirongera kuba FPR, iravugwa hirya no hino, nta muntu utayizi, nta utazi amahano bakorera mu bihugu by'amahanga. Nuvuga ngo ibyaha bakoreraga mu gihugu byarenze imipaka yabo, noneho bakajya kubikora mu mahanga. Ibyo rero nabyo ni ibintu bidatanga isura nziza kuri FPR na Kagame. Ntagira amahoro, ahubwo noneho abura amahoro kubera ko nubwo abayenye iyo bikora bavuga ngo ari byirengera ngo n'ingaruka, ariko ujya ubona ukuntu batuma umutwe bamaze kubazwa ibibazo by'abantu bishe, na n'uyu munsi batarabasha gusobanura. Raporo z'umuryango w'abibumbye zirasohoka zivuga akarengane k'abanyarwanda ndetse n'iyicarubozo rikorerwa abanyarwanda no guhohotera uburenganzira bw'ikiremwamuntu, harimo no kwicwa, gufungwa no kurigiswa. Ibyo byose bibatesha umutwe. Ariko reka tuvuge noneho kuri iyi memoriyo. Iyi memoriyo yanyeretse ku nshuro ya 6, yanyeretse yuko umuryango nyarwanda urimo gushibuka. Hari imbuto zagaragaye cyangwa zirimo kugaragara nyakwigendera Rwigara yasize abibye, noneho zirimo zirakura kubera yuko ubuhamya bwatangiwe muri memoriyo bwerekanye yuko yagiye neza abanyarwanda, yabanye neza n'abanyarwanda, yabibye imbuto y'urukundo. Nacyo gitambo cyonyine yatanze Rwigara twavuga yasigiye igihugu, ni ukwitangira abanyarwanda, akabaha urukundo, akabereka umuco, akabatoza gukundana no gukunda igihugu cyabo mu rwego rw'ubufatanye. Icyo ni ikintu gikomeye. Ikindi yabyongeragaho no guca bugufi, agasenga Imana, agashyigikira idini yasengeragamo, agashyigikira n'abasengera muri iyo dini. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ntabwo ari ibintu rero byashoboka kuboneka neza mu maso ya FPR yo irangwa n'umuco wo gusenya. Umuntu rero ushyira urukundo, ubumwe, ushyigikira amahoro, ushaka ko abantu batera imbere, ntabwo ibyo ngibyo Kagame na FPR babikunda. Guhora ni ukw'Imana. Aya maraso ya Rwigara, aya maraso y'abamubanjirije, aya maraso y'abamukurikiye harimo n'aya Kizito, aya maraso y'abanyarwanda barimo gupfa hirya no hino, n'abandi bakiri mu bitabo ngo bagitekinika ukuntu bazabica no kuba bazabikiza. Reka tuvuge ko abantu bose FPR na Kagame abo badashaka bose bashobora kubica bakabamaraho, ariko nta gisubizo kirambye bashobora kubona. Njye mbona harimo esheke ikomeye cyane kubera ko FPR imeze ya Kagame, ndavuga FPR ya Kagame, FPR ubwayo ngiyo narinzi yarasenyutse, ntikibaho. Hasigaye ikintu cyabaringa kiri mu bantu
kimeze nka gurupe y'abantu bishyize hamwe gusa biyemeza gukora amabi n'amahano, nta kindi kintu cyiza gihari. Bivuga yuko rero abo ngabo biyemeje gutegekesha inkota. Abantu bategekesha iyo nkota rero, nagira ngo mbabwire ijambo rimeze gutya ngo barimo batemye ishami bicayeho, igisigaye ni ukurirangiza rigahanuka nabo bakajyana naryo. Kubera yuko ntabwo ushobora kuguma ku butegetsi. Yego koko tuvuge ko ubutegetsi bwa FPR bwabayeho kubera ko habaye intambara, noneho bagafata ubutegetsi kubera imbunda. Yes, turabizi. Ubu baravuga bati dufite igisirikare, dufite ingabo nyinshi zishoboka n'ibikoresho, ariko ikibazo ni iki ngiki. Morali yari iri mu basirikare ba RPA, nta bikoresho bihagije byari bihari, ariko hari morali, hari impamvu, hari urukundo, hari ubwitange mu bantu n'ishyaka. Iryo shyaka riracyahari, ntarihari. Ruvuga ngo ushobora kugwiza ingabo, ukagwiza ibikoresho, ariko hakaburamo impamvu y'umutima. Abantu batishimye, abanyarwanda batishimye. Rwigara yari afite abakunzi, Rwigara afite umuryango we. Rero twaje kubona yuko muri memoriyo byerekanye yuko umuryango wa Rwigara atari abana n'umugore, ahubwo birenzaho, biragenda umuryango we uraguka. Umuryango wa Rwigara n'umuryango nyarwanda w'abahutu n'abatutsi. Abantu bitabiriye memoriyo byagaragaye neza yuko bamukundaga kandi mu buryo bw'umutima. Umuryango rero wa Rwigara ni mugari cyane. FPR yari izi rero ko imwishe, igiye kumucecekesha uwabajenaga cyangwa se wababangamiraga havuye, kimwe n'abandi bishwe nyuma. Ariko ntabwo bivuga yuko ikibazo kiba kirangiye, ahubwo mbona ari igihombo. FPR ni igihombo gikomeye yagize. Yabuze umucuruzi ukomeye, yabuze umurwanashyaka n'umuterankunga wayo ukomeye, yabuze kandi n'abanyamuryango n'abayoboke. FPR yabuze abayoboke kubera urupfu rwa Rwigara. Hari abantu benshi bari muri FPR bamaze kubona yuko FPR ifite iyindi agenda, ifite ikindi ibwira abanyarwanda, ko ibeshya abanyarwanda kibakunda. Abanyarwanda barushijeho kuyibona, noneho n'abatarabibonaga barabibonye, n'abatarabyemeraga bashidikanya bagiye mu mucyo. Abanyarwanda bashobora kuba bari muri FPR kubera ko babona nta bundi buhungiro buhari, nta yandi mahitamo wenda babona kubera iyo nkota bari ku gakano. Ariko mu gihe gitoya, umunsi inkota izaba itagikora, mu gihe gitoya, umunsi uwo nguwo ufashe inkota azaba atakibasha kwifata, mu gihe gitoya ababicanyi azaba atagifite ububasha bwo kwica. Abanyarwanda bazabereka neza icyo batekerezaho. FPR rero ubwayo ifite umugambi wo kwisenya. Kagame wica, utanga amabwiriza yo kwica abantu, akica Rwigara, akajya gusenyera umuryango usigaye wa nyakwigendera, akanyaga, akamenesha. Ntabwo ari ikintu kizamugwa amahoro, kuko nawe ubwe ntabwo azabaho imyaka irenze 100. ubu afite ingahe, asigaje ingahe? Hari nabo bivuga ngo yaranapfuye, n'abamwifuriza urupfu n'iki, ariko ntabwo rwose hakwiye no kubaho rwose ikintu cyo kumwifuriza no gupfa, kuko gupfa ko azapfa ntabwo ari byo kwifuzwa. Abanyarwanda bavuga ngo hapfa wavutse. Twese uko turi aha ngaha, twese uko turiho nyine ko twaravutse tuzapfa, ahubwo ikibazo tuzasiga nkuru cy'imusozi. Kwica Rwigara uyu munsi, wowe ukazapfa ejo bundi, ubwo biba bikumariye iki? Ko nawe nimba gukora bimutesheje ukamwica, akasiga ibintu ukabitwara, nawe ubwawe ntupfa se kuzabisiga kandi nabo bikaribwa n'abandi batabiroye. Ni imibare mike rero kugira nabi, ubundi ni umushinga mubi kandi umushinga uhomba, kuko
ikintu kirimo nabonye gikomeye cyane ni uko umuntu yibwira ko abitwaye akamva ko agiye kurwiza no kwinezeza ariko akabura amahoro muri byo. Nta kintu kibereye nko gutunga uri umukitunzi uri umukire ariko kuva udafite amahoro udasinzira. Ibirutwa no kwirira imboga n'ibishyimbo n'ikijumba kiri aho mu gitamo mu cyaro ukiryamira ugasinzira. Kuko na Bibiliya bivuga mu migani ngo uduke turimo ineza turuta buriya butunzi buri mu muvumo n'induru n'umuborogo n'impagarara. Ubutegetsi koko baravuga ngo buraryoha ababurimo, njye ntabwo nagiyeho ariko ndabubona ababuriho. Ariko ubwo butegetsi nimba bunaryoha uburiho yagombye kumenya ko nabwo buzarangira. Nkunda kwibutsa abanyarwanda ngo bajye bibuka yuko inkoni ikubise mu cyebu yirenze urugo. Bajye bibuka yuko aho bari, ndavuga nka FPR na Kagame n'umuryango we, bamenye ko hari abicaye n'intebe bicayeho hari abandi bayibanjirijwemo babanjirijeho. Uko bagiye barabizi kuturusha kuko nibo babizi neza uko babahiritse ku butegetsi. Ariko bagumye no kuzirikana nabo yuko igihe kizagera ubutegetsi bwabo bukavaho, kuko ubwami bwo mu isi burahanguka. Kubaho uri umutegetsi rero ukaryoherwa n'intebe y'ubutegetsi ariko ukibagirwa yuko ubwo butegetsi buzarangira, nabyo ni ikibazo gikomeye cyane, nacyo ni igihombo kubera yuko ubayeho kandi utamenya. Reka tuvuge ko noneho umuntu abizi kandi mubyirengagiza, ariko se mukumva ko amaherezo azayo bayaye, buracya bukira amaherezo azaba yaye. Nuko rero kuko mutarimo musubira inyuma mubyiruka ahubwo murimo mujya imbere musaza, barimo kwiye kumenya yuko inkota yanyu yo kwica abanyarwanda niyo mwazabica urusorongo 12,000,000 zikasigara ari 3,000,000. Ntabwo bizakemura ikibazo, ahubwo bizagwiza abanzi, kuko abo bantu mwica bagira imiryango bakomokamo, bagira nabo bakomokaho. Umunsi bashyize hamwe nubwo ari byo bakoresha kugira ngo badashyira hamwe, umunsi bumvisha ikibazo kimwe ko ari kimwe, bakumva ko umwanzi w'igihugu ari umwe, bakumva ko ikibazo cy'igihugu kiremereye ari amahoro make bafite, bagahaguruka bakarwanira ako karengane, bakarwanira ubwo bumwe, bakarwanira ayo mahoro ngo bayashake bayagereho. Kandi Bibiliya iranabyemera, inategeka abantu basenga cyane ngo bakurikire amahoro bayashyikire, kandi ngo bahaguruke barwanye Satani izabahunga, ngo hanyuma begera Imana izabegera. Umunsi abanyarwanda bavumbuye iri banga ryo kwegera Imana ikabegera, bakirukana Satani nayo ikabahunga, muzamure yuko ikibazo kitazarangira. Ikintu rero nabonye muri iyo memoriyo ni uko umuryango wa Rwigara atari famiye ye y'abamukomokaho n'umugore n'abana be gusa, ahubwo umuryango ni mugari. Ikindi byanyeretse yuko kwica umuntu ntabwo bizana igisubizo, ahubwo bikurura ikibazo gikomeye kuruta icyo wari ufite na mbere. Yibwiraga ko akijije, kuko n'uwishe Kizito Mihigo uyu munsi wa none w'urubyiruko nyarwanda, uko rutekereza ko rwafataga Kizito nuko babonye yicwa na leta. Ntushobora kumbwira ko leta yari imeze mbere yuko Kizito apfa na mbere n'iyo leta iriho uyu munsi kandi kiri ya yindi ni nyuma y'urupfu rwa Kizito Mihigo. Uko abanyarwanda bagifata ntabwo babivuga ariko barabitekereza. Amajwi yabo ntiyumvikana kuko ntibabivuga, ntibemerewe kuvuga, ariko imitima yabo isobetse amaganya. Abanyarwanda urubyiruko rurananiwe, urubyiruko rurarambiwe. Umuntu nka Kizito w'umuziranenge kuriya leta igatinyuka ikamwica, Rwigara leta igatinyuka ikamwica atarabaga muri politiki, kumva ngo arabajena kubera ubutunzi gusa, kumva arabajena kuko akunda abanyarwanda, kuko akunda igihugu yitangiye. Ikindi narangirizaho ni uko sacrifice nk'intego ya memoriyo twari dufite ni ikintu nshima Imana cyane, kuko iriya sacrifice ni ijambo ryakoresha cyangwa se n'iteme yaje ari nk'Imana yishyizeho ko yaje mu gihe nyacyo. Abanyarwanda twibukijwe ukuntu tugomba kwitanga
hakabaho sacrifice. Nta kintu dushobora kugeraho tutitanze. Abanyarwanda bagoye kumenya ko uyu ni umuco w'ubutwari uba mu Banyarwanda, kandi benshi barawugira, nuko akenshi ubu ngubu baba bamwe baranaberetse kubera impamvu zitandukanye, harimo n'ubwoba baterwa n'inkota iba ari kugakwano buri munsi. Ariko biragaragara neza ko hari abatinyutse. Abasenga Imana bajya bavuga, hari indirimbo ivuga ngo uwabatinyutse ibyago byose ngo naza kurikira umwami Yesu. Ubu Yesu nawe twirirwa turirimba, benshi bitirirwa bambaye amakaravate n'amakanzu hariya tujya tubona ngo abakuriye amadini bari aho ngaho, akarengane kakaba mu Banyarwanda, abantu b'Imana bakarenganywa, bakicwa, bakanyagwa, bitirirwa iryo zina ngo bantu ba Kristo, ngo ni abakozi b'Imana bahagarariye ngo Kristo aho mu Rwanda, bakaba nta n'umwe ushobora kuvuga. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko najya mbyibutse yuko gukurikira Kristo nabyo atari ikintu cyoroshye. Bisaba kwigomwa, bisaba kwitanga, bisaba kwiyima icyo ushaka, ugakunda ibyo Imana ishaka, ukareka ibyo kamere irarikira. Ni ukwigomwa, ni ukwibabaza, sacrifice. Dukwiye kumenya natwe ko tugomba kwitanga, twitangira bagenzi bacu, tugafatana urunana mu gihe inkota turi kugakano, mu gihe hariho politiki y'amacakubiri, mu gihe hariho ideoloji yo kutubiyemo amacakubiri n'urwango, kandi itangwa n'abayobozi. Twese turabizi, biravugwa mu buryo buri public. Tugomba kurwana ishyaka ryo gufatana urunana, tugakundana, tugashyigikirana, tukarwanya ikibi, tukarwanya umwanzi udutanya. Kuko umwanzi w'igihugu twamaze kubona ko ni umwe, n'uyu turimo utwicira ababyeyi, niyo urimo utwicira ababyeyi abana, ni utwicira urubyiruko nka Kizito, n'uyu nguyu urimo kutunyaga, atumenera amaraso mu gihugu, atuzanira umuvumo ku gihugu, hejuru y'uko ngo afite nk'intebe y'ubutware, ngo harya ngo nta ngoma itica. Igihe kirageze ngo u Rwanda rubone ingoma, none itamena amaraso. Abanyapolitiki bari hano hanze, nabasaba rwose kandi mbasabira kwigira kuri izi memoriyo turimo kugira, zikwiye kuduhamo n'amasomo. Abanyapolitiki bakamenya n'umurongo ndetse n'icyerekezo bashobora kwerekezamo igihugu mu gihe babashije kubona ubutegetsi, cyangwa se bikabaha n'ikindi cyerekezo cy'umuvuno wo kugira ngo barebe ko barwanya ingoma ya Sekibi. Urakoze cyane rero Bwana Jean Paul. Nashima byinshi, ariko ndashima Imana cyane, nshimira n'abantu bose bari muri memoriyo, abayitabiriye, kandi n'abatanzemo ubuhamya bwatugiriye umumaro cyane. Ngewe ubwanjye bwaranyubatse, nongeye kumva Rwigara. Ngewe nari nkiri mutoya, sinigeze mbonana nawe gutyo mbona nkubone. Rwigara yarazwe na ba marume, ariko yavugwaga neza, yagiriraga neza, kandi noneho tukabona n'abantu b'imirimo y'ibyo yakoze bavuga bati yangiriye umumaro mu gihe nk'iki n'iki. Yagize umumaro rero. Abanyarwanda turabizi ko yatugiriye umumaro, kuko nimba hari n'abantu bari muri FPR iki gihe birata ko intsinzi yabonetse muri 1994, hakaba hari n'abari muri urwo ruhande pe babyemera, bari bakwiye kwishimira yuko na Rwigara yagize uruhare kugira ngo niyo ntsinzi iboneke. Uretse babandi babaye abagabo gito n'indashima n'inkirabuhere, Rwigara na Paul yadusigiye umurage mwiza wo kwitanga kandi wo gukundana. Imbuto y'urukundo nabonye ari cyo kintu gikomeye mu byo yakoze no mu byamuranze mu buzima bwe bwose. Kandi ikindi nabonye cyiza ni uko umurage yawusigiye umuryango yasize, kubera yuko nubwo bahuye n'ibyo gutotezwa, kwicirwa, ugasenyerwa, ugafungwa, ugashinyagurirwa, ugatukwa, ukitwa amazina, ariko byagaragaye neza yuko bizeye Imana, biringira Imana, bahagarara mu ijambo ry'Imana, na n'uyu munsi bakomeza wa murunga w'urukundo. Baracyakunda Abanyarwanda, baracyakunda igihugu, nubwo bakiboneyemo amahano,
ariko aracyakunda abanyarwanda, aracyakunda igihugu. ahubwo nkangurira n'abanyarwanda bose ukunda uyu muryango wa Rwigara, kuwushyigikira no kuwufata mu mugongo cyane, ndetse n'abandi bapfakazi n'imfubyi ziri hirya no hino bamaze gupfakazwa n'iyi ngoma ya Ahabu na Yezebeli. hanyuma tugafatana urunana, niyo utamugeraho umusengere, umusabire, umwereke Imana. hanyuma najya mbibutse muri rusange twese twibuka yuko guhora ari uko Imana, kuko mu ijuru hari Imana ihora ihoze. murakoze rero cyane, Imana ibahe umugisha. n'icyo navuga, ariko navuga ngo igihombo cyarabonetse kuri FPR kandi iracyahomba. hanyuma kandi abana b'Imana, Imana iracyakomeza kubegeranya nubwo barimo guca mu bigeragezo bikomeye, ariko Imana iri ku murimo wayo wo guhindura igihugu. murakoze, ejo hazaza ni heza cyane. Pasiteri Habimana Jean Claude